muzika nyarwanda iyo witegereje neza mu Rwanda rwo hambere ndetse ukongera ukareba n'ubu ngubu ukanyuzamo amaso ukareba ubona ko hari ahantu umuziki wavuye ndetse hari naho uri muragana ndetse ukabona ko uri muratanga n'icyizere gikomeye ku rubyiruko ugatanga icyizere gikomeye ku bayobozi bacu aho n'abayobozi bakuru basigaye bafata umwanya bagateza imbere ibihangano byacu ibihangano by'iwacu bagashyiramo imbaraga zikomeye kugira ngo batere imbere ndetse bagatanga feedback zitandukanye ku ma album bagiye basohora ku bihangano bagiye basohora bakagenda batangaho ibitekerezo bitandukanye ukumva ko ari ikintu cyiza cyane ndetse gifite n'icyerekezo tujya tuganira ku bahanzi benshi batandukanye tugarukaho cyane ariko by'umwihariko reko uyu munsi tugaruke kuri Bwiza Emerance wamamaye nka Bwiza ku mbuga nkoranyambaga akamamara ku ndirimbo zitandukanye yagiye aririmba harimo nka Ready kuri ubu ngubu ikaba imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 4 ku rubuga rwa YouTube ahazaza ikamaze kurebwa n'abarenga miliyoni 3,800 ku rubuga rwa YouTube Ogera yaririmbanye na Bruce Melody murayibuka mu bihe by'amatora umwaka ushize iyo ngiyi nayo ikaba imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 3,700 Best Friend yaririmbanye na The Ben ikaba imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 3,200 urumva ko uyu muhanzikazi arimo aratera imbere wakwibaza uti se kibi byose ntangiye mbikubwira ibya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe na Bwiza bihuriye hehe mu minsi ishize uyu muhanzikazi Bwiza yasohoye album ye nshyashya yise 25 Shades iyi album ye yakunzwe n'abatari bake dore ko ajya no kuyimurika yimurukiye mu Bubiligi ndetse yarajyanye na The Ben nyuma y'igihe gito rero uyu muhanzikazi Bwiza izo ndirimbo zose ziri kuri album ye yaje kuba zishyira ku muyoboro wa YouTube hanyuma maze kuzishyira ku muyoboro wa YouTube ku munsi w'ejo ku itariki 17 Gicurasi 2025 yagiye ku rukuta rwa X ku rubuga rwa X Twitter hindutse X hanyuma abaza abafana be n'abakunzi be muri rusange ababaza ibijyanye ni album yuko bayakiriye ndetse niba yarababereye nziza cyangwa se uko bayakiriye nyine bagenda banamubwira hanyuma banamubwiremo zimwe mu ndirimbo bagiye bakunda avuga ko indirimbo zose yakoze uko ari 12 zose yazikoze azashyizeho umutima we kandi nanone iyo witegereje iyi album ye usanga yarayikoranye imbaraga cyane gufata album nk'ingi ukayihurizaho ibyamamare bibiri mu gihugu kandi bisa nkaho bihanganye guhurizaho Bruce Melody ndetse na The Ben murabizi ko nyine nko murogera Bruce Melody na Bwiza baririmbanye indirimbo hanyuma Best Friend The Ben aririmbana na Bwiza iyi ndirimbo ni ibintu rero bidasanzwe ndetse n'ibintu bikomeye cyane uyu muhanzikazi Bwiza yakoze hanyuma rero akimara gutangaza ubwo butumwa kuri X abantu benshi bagiye baza baramusubiza bitandukanye bagenda babivugaho bitandukanye ariko by'umwihariko ndashaka kugaruka kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe we yaje kuri iyi post ya Bwiza aho Bwiza yabipostinze nyine ari kubaza abafana ibintu bigiye bitandukanye hanyuma rero nawe araza kuri iyo post ye arangije aza kugira ibyo asubiza Bwiza araza mbere na mbere abanza kumushimira abaza kumubwira uburyo yakunze iyi album ye anamushimira cyane nyine nk'umwana witwaye neza ndetse agakomeza kwitwara neza anashyiramo imbaraga cyane mu muziki arangije amaze kumubwira ko yakunze album ye anamubwira zimwe mu ndirimbo yakunze kuri iyo album mu ndirimbo rero yagarutseho yakunze cyane ngo kuri album hari yitwa Isi hanyuma anamubwira Ndabaga ariko izi ngizi ebyiri zikaba zaraje zikurikira izari zarasohotse mbere harimo iyitwa Tuyu hanyuma hakazana Ogera iyo ngiyo yakoranye na Bruce Melody yanatrendinze cyane abantu benshi cyane barayibyinnye mu gihe cy'amatora ya perezida indirimbo yakoreshejwe cyane ndetse n'aba bahanzi bagiye bajya mu makampeni agiye atandukanye iyi ndirimbo bakajya bayikoresha indirimbo rero ziri kuri iyo album uko ari 12 harimo Ahazaza Tuyu Ogera yakoranye na Bruce Melody hakaza yitwa Marita hakaza Best Friend yakoranye na The Ben hakaza yitwa Isi hakaza yitwa Hello hakaza Saimbo Ndabaga na Sara yakoranye na Roda Ginger ndetse hakaza ya nyuma ariyo Best Friend Amapiano uyu muhanzikazi Bwiza kandi yatangiye umuziki mu mwaka wa 2019 hari ku itariki 29 Mutarama 2019 nibwo yaratangiye kariyeri ye y'umuziki nibwo yatangiye gushyira indirimbo hanze zigatangira kugenda zimenyekana murumva ko yarakiri mutoya kubera ko muri uyu mwaka wa 2025 ubu ngubu nibwo yujuje imyaka 25 ni nayo mpamvu yafashe iriya album yakayita 25 Shades yavuze ko iriya 25 aho yavuye ni ku myaka ya 25 ku myaka 25 n'ibintu amaze kugeraho iyi ngiyi rero ikaba ari album ye ya kabiri amaze gushyira hanze urumva ko yakoze cyane gutangira umuziki 2019 hanyuma rero kajya 2025 ushyize album ya kabiri hanze kuri ubu ngubu rero views zose amaze kurebwa abantu bamaze kumureba uteranyije igiteranyo cy'abantu bamaze kumureba ku rubuga rwa YouTube barenga miliyoni 28 ni 28 kuzamura
mu gihe abamukurikira ku rubuga rwa YouTube aba subscribers bagera ku bihumbi 366 kuzamura. Ku zindi mbuga nkoranyambaga naho akurikirwa n'abantu ibihumbi 200, ku rubuga rwa Instagram ni ibihumbi 200 kuzamura, no kuri TikTok ari mu bihumbi 200 kuzamura. Urumva ko rero ahagaze neza cyane. Hari amakuru rero ajya akunda gucicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko ngo uyu mwana Bwiza ngo ni umwana ukunda kwizirika cyane, akaba ari n'umwana ukunda gukora bya hatari, ngo ku buryo nk'iyo muganiriye nyine ukamwemerera ko uzamuha collab yenda uri nk'umuhanzi mukuru kuri akakwegera akabwira ati wazampaye agakorabo tugakorana indirimbo runaka, ngo ukabimwemera akavuga ati nzayiguha. Ngo icyo gihe nyine bimeze nk'ideni umugiye mugakwizirikaho mpaka neza yakora bo muyikoze yandirimba muyikoze, ngo niyo urebye nabi yagukuramo n'ebyiri. Ngo nuko nguko akora, ngo nta bunebwe ajya agira cyane, ashyira imbere umurimo cyane. Ibi ngibi rero bikaba nabyo bishobora kuba bituma amaze kuba yashyira album ebyiri hanze mu gihe kitari kinini cyane rwose. Hari umuntu uteguza nka album akazayishyira hanze yashize n'imyaka nk'8, imyaka 7, n'imyaka iba ari myinshi. Album ni ikintu kiba ari kinini cyane, ariko kuba amaze gushyira album ebyiri hanze ni iby'agaciro gakomeye cyane, ndetse n'ibyerekana ko atanga icyizere cy'ejo hazaza. Ndetse kandi ngarutse kuri Minister Olivier Nduhungirehe kuba yagize icyo abivugaho, ndetse akagaragaza ko anishimiye album ya Bwiza. Ntabwo ari Bwiza gusa akunze kugaragaraho, kuko abahanzi benshi batandukanye bashyize ibikorwa hanze agaragaza ko yabikunze, ndetse akagaragaza na bimwe mu bikorwa byabo yakunze. Mu minsi ishize Ariel Ways nawe yashyize hanze album yise Here to Stay. Icyo gihe Minister nanone yongeye abigarukaho, agaruka kuri iyo album ya Ariel Ways, naho agaruka ku ndirimbo yagiye akundaho, anavuga ko rwose Ariel Ways ubundi atagakwiye kuba ari umuhanzi utari hejuru cyane bitewe n'uburyo amubona. Amubwira ko iyo aza kuba ari nk'umunyamerika yari kujya ahora kuri Billboard, ni mu ndirimbo 10 za mbere ku isi yari kujya ahoraho bitewe n'uburyo afite ijwi ryiza, bitewe n'ubuhanga bwe mu kuririmba. Sawa gusa kandi mu ntangiriro z'umwaka twagiye tubona The Ben ndetse na Bruce Melody nabo bashyize album hanze. Minister none yabigarutseho, ndetse hari naho yagaragaye kwa ba Bruce Melody yagiye kubashyigikira muri album room. Bruce Melody ari kumvisha album nyine abakunzi be, harimo abantu bakeya muri sare. Icyo gihe hari n'abantu bagiye bayigura. Minister nawe yaje kuba yigura miliyoni y'amanyarwanda rwose, amuteza imbere. Nabyo ni iby'agaciro gakomeye cyane. Olivier Nduhungirehe rero akunze kugaragara ashyigikira abastari batandukanye. Sabo gusa kandi no mu mpera z'umwaka mu gitaramo cya Israel Mbonyi nanone yarongeye arigaragaza cyane. None yagaragaye abashyigikira, yagaragaye ari mu gitaramo, ndetse yanagaragara agatanga ibitekerezo bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga abiha Israel Mbonyi. Ni iby'agaciro gakomeye cyane rero. Ubona ko Minister abishyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo muzika ya Nyarwanda itere imbere, ibihangano by'abanyarwanda bitera imbere cyane, nyine bivuye ku rwego biriho hanyuma bizamuke. Ngayo nguko rero nibiya bikomeje kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga ziba zigiye zitandukanye. Ndagushimiye cyane wowe wafashe umwanya wawe ukabana nanjye kuva dutangiye ikiganiro kugeza tugejeje kuri uyu munota. Reka duhurire mu bindi biganiro.